by'ubumwe uyu munsi turi kuwa gatanu tariki makumyabiri n'imwe z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu tukaba twinjiye mu studio za radiyo y'ubumwe kugira ngo tuganire ku bijyanye n'umutekano mu karere k'ibiyaga bigari nkuko twabasezeranyije rero buri gihe cyose iyo hari amakuru adasanzwe tugomba kuza nka radiyo y'ubumwe kugira ngo tubagezeho ubusesenguzi tuba twakoze ndetse nk'uko tuba tubibona nk'uko bisanzwe ni ibintu nabasezeranyije ko tuzajya dufata uwo mwanya tugize kuza tureba rero ese bihagaze gute mu burasirazuba bwa Congo aho mu minsi itatu ishize twabonye amatangazo abiri hari ryatangiye bijya gushyuha koloneli uyoboye ingabo hariya inyuma y'ibirunga rikaba ari Lieutenant Koloneli Ryarasa ubwo yavugaga ko rwose ngo FDL ngo iri ku mipaka ngo iri hafi kuza Kongo nayo igahita ivuga iti turabizi ibyo murimo murimo murashaka rwose gutera Kongo ku buryo bweruye twabavumbuye ibyanyu mushaka kugeraho n'iki byose atari ko FARDC iriteguye nimwibeshya mukambuka ku mupaka tuzabakubita twihanukiriye mu kanya nk'ako guhumbya tubona na IDF nayo isohoye itangazo FARDC irashaka kwitwaza ibi n'ibi kugira ngo badutere ibi rero ni ibintu turimo kubona aho turimo kubona abagabo b'ingabo babiri ubwo turimo turavuga generali Christian Tshiwewe akaba ari chef d'état-major wa FARDC akaba mu bita generali Mubaraka Muganga akaba ari chef d'état-major wa RDF muri make izi ntambara rero turimo tubona zirimo zitumba mu burasirazuba bwa Congo karere k'ibiyaga bigari akaba ari abajenerali babiri bari ku ngabo ebyiri zirimo zirebana ingwe isaha iyo ari yo yose isaha iyo ari yo yose biturika bishobora guturika kubera ko turabizi yuko yaba RDF ku nkiko z'imipaka hari hose bariteguye yaba na FARDC nayo imaze amezi menshi cyane mo yitegura ivuga ngo aho mwadukubitiye ibi ntabwo turaza kuzabyemera tugomba noneho natwe kubera ko turi abantu b'abagabo ibi kandi ko tumya tubibona Congo kuva bayivaniraho ibihano nayo yashoboye kwisunganya ku buryo imaze kugira ingufu zigaragara batagitinya RDF kuko mwabonye ko n'iryo tangazo bavuze bati RDF nibeshya ikambuka umupaka tuzabahana by'intangarugero bishaka kwerekana ko iyi ntambara nyabakinisha ushobora guhindura isura mu gahe nk'ako guhumbya ubundi akarere kakinjira mu byago bikomeye cyane ariho ngakuvuga ngo abanyarwanda n'abakazi twagize ibyago rwose tugira abantu badakunda igihugu nzavuga ngo abajenerali bishura mu izi ntambara ntabwo bakunda igihugu ntibakunda n'akarere kubera ko tuzi iby'izi ntambara zikaramuka zibaye ibihugu byombi bizadupfusha abaturage benshi cyane aho kugira ngo dupfushe ubusa amafaranga bapfusha ubusa buri munsi y'ibyo bibombe yabo basore bakagombye kubakorera bazamura ekonomi z'ibihugu byabo birirwa barimo bicana burya abasirikare bari ku rugamba nta mikino ibirimo angana ubona ko Kagame na RDF iyi ntambara ni inevitable kandi ibibazo birakomeye bazamuye hagati bicaye ariko urabona yuko aho bigeze bagomba guhaguruka kugira ngo bakamanure izindi ntambara zikomeye cyane aho abajenerali babiri barimo kureba na ingwe ngo tukaba dufite umuntu bita generali Tshiwewe uvuga uti njyewe rwose ntabwo tuzabyemera abanyarwanda baraturoze kuva kera imyaka 27 irashize natwe kongomani tugomba kwigarura agaciro ntabwo turaza kubyemera tugomba kuzakubita bariya abahungu ba Kigali tukabihanangiza kuri batazongera gutekereza ibi bintu naho general Mubaraka Muganga we hari ati Kongo twarayivogereye na za Rwanda ya n'amaguru nacyo byose tugomba kujya hariya rwose tukarwanirayo tukabatwara ibyo dushaka tugacukura ibyo dushaka n'ibiti byose ariho bigaruka tukavuga ngo izi ni intambara economic guerre economique hari RDF na Kagame bashaka kumanuka rubaya hariya gucukura za korota n'amazahabu hakaba na FARDC iri hariya nayo ivuga ngo ntabwo muzongera kutwibira umutungo tubareba kiriho akaba ari ikibazo gikomeye cyane kandi turimo tureba aho abantu batarimo gupima ubukana bw'iyi ntambara iramutse ibaye batarimo kuyibona muribuka ibintu bya Ukraine nigeze kubikoraho ikiganiro rw'abantu bavuga ngo ntabwo bishoboka aho Putin yavuga ati
ikirere n'imbuto z'ibi ngibi tuzakurasaho. Hari abatekereza ko bidashoboka, ariko nk'uko nabibabwiye nabwiye nti Putin namwizi, ndamutekereza ndamureba neza, ibyo avuze arabikora, azabikora. Byarakeye biraba. N'izi ntambara nazo twagiye turi ku buryo hano ku iradiyo y'ubumwe ndetse no ku yandi maradiyo nagiye ntanga ibiganiro, nakomeje kugenda mbereka uburyo iyi ntambara bagiye bayimonta, uburyo bagiye bayipanga, aka kanya ukabona ko imaze kugera hahandi ari inevitable. Kuko hari Kagame na RDF atajya bemera gutsindwa, bavuga bati tuzagumya turwana tuzagira gute, hakaba hari na Fides nayo ivuga iti mwatuvangiye kuva kera, mwishyiramo abo ba infiltre, mucomekamo izo za message zabaga, haba ku bwa CNDP, haba ku bwa inzira za RDC, haba ku bwa M23 hose, ati ntabwo bizongera ko mutuvangamo ibyitso kugira ngo ari byo byangiza isura ya FARDC, kandi kuko ni mu gihe ntabwo bagira ba jenerali 10 na bangahe bavuye mu RDF ngo bagire mu gisirikare cyawe cyara FARDC, uvuge ngo uzarwana kubera ko imipango yose upanze baba bayifite. Hari naho bajya kubona ko rimwe na rimwe bajyaga bata n'ibikoresho bakanga kurwana n'iki byose, ariko ukabona ko mu ino ntambara noneho hari byinshi byahindutse. Ntabwo tujye twumva RDF tubwira cyangwa mu 23 batwika bya bibunda bajyaga bafata mu ntangiriro muri cya gihe cyabaciri mwami, ntabyo tukibona. So, bafata uriya yave wari wabemeye ko azabahereza guma ku busa. Hari byinshi cyane byagiye bihinduka, ariko intambara ikaba yaraje guhinduka igahindura isura kubera wazalendo. Wazalendo babaye Remarque Tharcelle, aho bamennye isupu mu mushinga wa RDF na Paul Kagame ariwe bita M23. Nk'uko tubizi rero M23 ni ikote RDF ya Kagame yinjiriramo muri Congo. Iyo bagarutse hakuno ya RDF ariko bambutse imipaka ya 23, ariko izi ntambara turikora tugumya tuzira tuvuga tuti ntabwo byari bikwiriye, kubera ko zikaramuka zibaye azaba ari ishyano, azaba ari akaga kagwiriye akarere. Abatarimo kubibona navuga ngo ni abanzi b'igihugu, ni abanzi ba rubanda, kuko izi ntambara ni abana ba rubanda zitwara, ni abaturage zigira impunzi, ariko bikamuka bibaye ku mpande zombi hazaba ibibazo bikomeye kandi bizafata igihe kubiripara. Aho ngaho ngo Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ibi byose biraba abantu baracecetse, abo bose bari mu nzego zifata ibyemezo, nkeka ko igihe kizagera bakagira ibyo babazwa. Nkomeje kubona ingendo zirimo zicicikana, ndakeka umuntu bita Sassou Nguesso ategerejwe i Kigali, ikimugenza ni iki? Agiye kugira inama Paul Kagame se, cyane cyane ibyo barimo bapanga, cyane cyane ko tumaze iminsi tubona umuhungu wa Sassou Nguesso muri Congo Brazzaville, hariya nawe yari imbere ya parloma arimo gusobanura iby'imishinga yiwe na Kigali. Tukaba tumaze iminsi tubona muri za Cabo Delgado naho muri Mozambique, abasirikare ba Mozambique batangiye gutwana na RDF, kubera ko bakeka ko RDF igiye gushinga imizi no kubatwara ibiraka byo kurinda ziriya gaze. Tukaba tubona ibindi nabyo byo muri Centrafrica, aho bavuga ko RDF ishobora kuba ifitanye ibibazo na Wagner bariya ba Rusiya. Ubungubu nta kindi bazaba bapfuye, turabizi neza ko bazaba bapfuye ikintu bita diamant na zahabu hariya. Ibi byose bikeka ko izi conflits d'intérêt zigumya zizunguruka ziyakmira, bishobora kuzaturikanamo ikintu kitari kizima mu karere. Aho tuvuga ngo iyi ntambara bashobora kwinjizamo abana ba rubanda mu by'ukuri ishobora kuzaba mbi uko mubitekereza, ariko ikibazo ni uko hari abantu babibona kandi babizi. Ko ngiye nkunda kuvugana na bamwe mu bafite imiryango hariya, bafite abasirikare bakomeye, koronel wa jenerali i Kigali, barongorerana bati ibintu ntibyoroshye, ariko bagira imbere y'abandi ngo RDF ngo irakumengo ni igitangaza ngo bazakubita bariya bagabo ngo minota itanu gusa. Ariko baba barimo baganira hagati yabo turayibona yuko nabo bahiye ubwoba, kubera ko barimo barohereza abana babo. Indege zirimo ziva muri kariya karere ari iziza muri Amerika, ziza muri Canada, ari n'izinyura i Burayi mu Bubiligi, i Burayi hose harimo harazamukamo abana babo mu gatsiko benshi cyane. Birimo bikwereka ko abifite barimo kohereza abana babo hanze, ababishoboye, kugira ngo ibyazana wenda hazagende babirokoka. Intambara ni intambara, nayo hazagira ukubeshya umuntu bita Zelensky muri Ukraine, kubera ko yarize Abanyamerika, tuzira Abanyaburayi bose bagomba kuzamufasha muri iyo ntambara.
yagize gutya afata igihugu agishyira mu kaga ngo agiye kurwana n'Abarusiya ibyavuyemo mu mayibona ni nabi mpamvu nibyo tubona nabyo rero aka kanya babwira ngo bize ngo RDF ngo ni igitangaza ngo hariya rwose bazafata hari abatangiye kurya umunyu cyane cyane muri ba barusahurira mu nduru bazi ko bagiye kwinjira roho yagatangira gucuruza korota ubundi abandi bakinjira za barikare hariya bagatangira za turi bagatangira kubaza no gutema za ribuyu na muvura abo bose turabafite ariko mu by'ukuri ntabwo bareba bati kwintambara bitangiza utajya umenya uko uyirangiza murebe ino ntambara kuntu yatangiye murebe n'aho imaze kugera murebe na vitesi imaze kugeraho harimo habura akantu gakeya gusa ikibyimba kikameneka ku kibazo ni ukumenya ngo kizatemba cyerekeza ibyo byose baba ntabwo barimo kubitekereza ariko nkavuga ngo niba mabona ababaza irondo barimo kubiridinga apu babaza irondo ukuntu barimo kuzamuka mu mbaraga biteye ubwoba aho ubona bari tayari kandi mu gihe barwanira gakondo yabo nkavuga nti iyi myaka 27 bamaze bari mu izi ntambara bicirwa n'izi ntambara za hato na hato abantu batekereza bamutse bambutse imipaka bakinjira mu Rwanda nyuma y'ibi byose uyu muntu ku 23 turimo kurimbagura abantu za Kishishe za hariya za Buti za Kiroriro za Kicanga za Tongo za Rucubu hariya za Bunagana za Kibumba hose mugumya mibona aho bikoreza abana ba rubanda amasasu n'amabombe bageze aho bagomba kuyatura bakabica iki cyose ni ibintu bishobora kuzagira ingaruka igihe intambara yaba ihinduye isura nibyo tubwira abanyarwanda ngo ibintu birakomeye kandi ibi byose tuta uzavuga muti François yabitubwiye kuri radio ongere ngo umwe ngaya abantu b'ibigwari barimo kubona ibi byose biba ntibagire icyo bavuga ntibagire abamagana nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose abadepite dufitanye urubanza abasenateri dufitanye urubanza abasirikare bari mu nzego zikomeye bayoboye amabatayi bayoboye za divizio bayoboye za brigade aba bose tuzagirana ikibazo gikomeye cyane kubera yuko ntabwo bahagaze mu nshingano barahiriye kuko izi ntambara binjiramo turabizi twese ko ari iz'abambatsi b'igihugu ntabwo ari iz'abanyarwanda turazi abanyarwanda batuye muri Kongo uko bangana turazi abanyarwanda batangiye gutura muri Kongo mu myaka y'ibihumbi 800 batuye kuva kera ariko ibi bintu birimo bizamuka mu birangiza isura dufite agahugu gato cyane abaturage turi siripepure mu gihugu cyacu miliyoni 16 ku birometero kare 26 reba za Uganda Kagame yiyinjijeyo habuze gake ngo babe bikwirukana abanyarwanda muri Uganda ntabwo habuze abanyarwanda bageze bari hagati ya miliyoni 3 n'5 muri Kongo naho ntabwo habuzemo hafi nka miliyoni irimo ibarizwamo hariya hantu nubwo haba 300,000 mu karere hose abantu baranyanyagira aho mbagarukaga bavuga ngo twagombye kugira politiki nziza y'ububanyi n'amahanga aho tuba twagombye kuba dufungura imipaka abana bagishoboye gushakisha bakajya gushakira ubuzima aho buri no gutura aho bashaka aho ukabona ko mu by'ukuri Nyagitugu bashaka kugira ngo azasigaye bakuriye izo ntambara kuko intambara tuzi icyazo kandi nyuma y'imyaka 27 ishize banyanyasa igihugu cya Kongo aba bazuwazarendo mubitekerezeho cyane abenshi biciwe ababyeyi biciwe inshuti biciwe abagore biciwe ba sekuru na ba nyina wabo n'abandi ibi byose ni ibintu bigumya bizamuka bizamura inzangano mu gihe tuzi yuko mu by'ukuri buri munsi njya mbivuga ubundi iyo turonye n'umuturanyi ukize uba ufite amahirwe yo kuzabona akazi no gukora business ariko iyo ushaka se kumwiba ushobora kubikora rimwe kabiri gatatu kangahe ariko igihe kiragera ko azafatwa nibyo byabaye kwa bagabo isoko Felix yahaye Kagame ngo zahabu zose za korota indege ibiki byose ngo bikorere muri Congo byapfiriye he kugira ngo tube tugeze kuri iki kintu turimo tubona hano ko hari abantu bamwe babyirengagiza ariko nkavuga ngo ndabizi neza ko igihe kizagera mukavuga muti ibi byose bibaye iyo tuza kumva ibyo Francois yatubwira kuri radiyo ubumwe ntabwo baba bigeze hano ayo mpamvu mvuga ngo cyokora Kagame yarakoze kutuzanira izina ryiza
aho yise bari abajenerali n'abakone n'abakamajoro n'ibiki byose ko ari ibifobagane akita abadepite n'abariya bameya na basenateri bose ko ari ibifobagane ndetse akanavuga ati mbabazwa n'uko ndi umwe muri byo nta kintu yabahishe rero mu by'ukuri ubwo ari nyambivuze na mwavuga ngo ndatukanye ariko byavuzwe na nyine yarabarebye muri ibifobagane nyine uziko bajyana mu ntambara nk'intama cyangwa imbagwa mukemera mukagenda ntimutekereze ejo hazaza ko nyuma y'ibi ngibi hari urubanza byo ntabwo abantu bazarucika kandi izi ni intambara zizahitana benshi abibeshya ngo bari i Burayi kuko nta munyarwanda afite umufamiliye hariya icyaba mu bihugu byombi abaturage bombi bazabihomberamo kandi izo nzangano zirimo kugenda zizamuka zizagira ingaruka z'igihe kirekire uvuga ngo bavuga ngo twagize ibyago tugira umugabo w'ikigwari udakunda Afurika udakunda Abanyafurika udakunda Abanyarwanda wikundira kuri aba mpatsibihugu wikundira kugeza Abanyaburayi ku birombe bya rubaya hariya akoresheje bari abagogwe ba za Masisi akaba arimo no gushaka no gukoresha undi mukoloneri umwe mu makuru tugumya kubona ni uko hari inama zirimo kuba zaba mu banyamurenge bo muri za Minembwe bamaze iminsi mu nama n'umuntu bita Jenerali Kabarebe aho barimo gushaka kugira ngo bafate umuntu bita koloneli byinshi abe yaba nka makenga wo muri SID bumva ko Kabarebe na Kagame barimo gushaka gufungura indi front indi fro muri SID cyangwa muri Kivu y'Amajyepfo kugira ngo bagire furo ebyiri kubera ko iyo muri noro bigaragara ko isa naho irimo kubananira cyangwa igoye bashoboye gutangiza ebyiri icyarimwe byagabanya imbaraga za FARDC na Wazalendo ariko sinzi niba bizakunda kubera ko iyi ntambara irimo irahindura isura kandi irimo irihuta kandi ishobora kuzagira ubukana bwinshi cyane ku buryo abantu benshi bazibaza impamvu batigeze bagira icyo bavuga ibi byose turimo turarira turabikurikirana nk'uko bisanzwe rero nagumya mbabwira ko igihe cyose hari amakuru numva ko twasangira nzatubiganireho kuko sinshaka kugira ngo hazagire ikintu na kimwe gitambuka mutamenye uko byagenze cyane cyane ko radiyo umwe iba ihababereye abanyamakuru bacu baba bayakurikirana umunota ku munota iyo haba ku rugamba haba iyo ngiyo za diporomasi zirimo gukinirwa ni ibintu dukurikira cyane ariko hagatanga ngo nababwira ngo ibibazo birakomeye banyarwanda ibibazo birakomeye kandi ibyo byose turabivuga ariko icyo twemeza cyo ni uko igihugu cyacu kigiye kwinjira mu bihe bitigeze bibaho kandi bibi nk'uko bisanzwe rero ikiganiro byacu ni cya kiganiro kigufi nagiye mbemera tuzajya dukora igihe cyose hari amakuru yihutirwa kugira ngo tubaganirize mwari kumwe nanjye François Mutuyi naho utaha